hashize imyaka 21 bwa mbere mu mateka y'u Rwanda Perezida wa Repubulika yeguye akemera gusigira inshingano abo yita yuko babishoboye nyuma yuko agaragarijwe n'ishyaka yakomokagamo yuko we atakibishoboye byabaye kwa 23 mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2000 ubwo Perezida Pasteur Bizimungu wari umaze imyaka 6 ari Perezida w'u Rwanda yandikiraga ibaruwa Inteko Ishinga Amategeko ayimenyesha yuko atagishoboye kuyobora n'ibintu byari bimaze iminsi bitutumba mu bijyanye na politike n'abanyepolitike batandukanye mu Rwanda ntabwo bari bakibona ibintu kimwe byabaye mu gihe u Rwanda rwari rukirwana no kwiyubaka nyuma ya Jenoside yari imaze gukorerwa Abatutsi imipaka yarwo umutekano warukijegajega cyane kubera yuko ibitero by'abacengezi byari bitaribagirana hari hashize kandi imyaka 2 umutwe wa FDLR uvutse ari nako udasiba kugaba ibitero ku gihugu hari hashize kandi nanone umwaka umwe hasojwe ibiganiro byo mu rwiro byafatiwemo ingamba nshya n'icyerekezo cyagombaga kugenga igihugu mu mahanga u Rwanda rwari rukibonwa nk'igihugu kitariho kidashobora no kubaho ibibazo byo gushwana kwa Perezida Bizimungu n'abadepite bihera mu 1996 mu itegeko nshingiro igihugu cyagenderagaho icyo gihe hari harimo ingingo yavugaga yuko amategeko yatowe n'Inteko Ishinga Amategeko agomba kwemezwa na Perezida muri uwo mwaka rero abadepite batoye itegeko ribaha ububasha bwo kugenzura ibikorwa bya guverinoma ku buryo bashoboraga gutumiza ministre runaka ku bibazo byari bihari bakamuhata ibibazo batanyurwa n'ibisobanuro abahaye bakamutakariza icyizere akegura cyangwa akeguzwa abadepite bamaze kwemeza umushinga w'itegeko bawoherereje Perezida ngo asinye iryo tegeko nuko risohoke mu igazeti ya leta Perezida rero yararyanze ahubwo iryo tegeko arisubiza abadepite avuga yuko muri iryo tegeko harimo ibitanoze Dr Jean-Paul Kimonyo wigeze kuba umujyanama wa Perezida Kagame mu gitabo cye Rwanda Demain yavuze yuko iryo tegeko Bizimungu yarisubije abadepite inshuro zigera kuri 6 avuga yuko rishobora guteza amacakubiri muri rubanda aramutse arisinye itegeko nshingiro ryavugaga yuko mu gihe Perezida yanze gusinya ku itegeko ryatowe n'abadepite hagashira iminsi 10 Perezida w'umutwe w'abadepite afite ububasha bwo kurisinya icyo gihe wari Perezida w'umutwe w'abadepite yari Nkusi Juvenal wo mu ishyaka rya PSD Tito Rutaremara uyobora urwego rw'inararibonye mu 2020 yavuze yuko Perezida Bizimungu ari umwe mu bacaga inyuma bakabwira Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko ngo adasinye iryo tegeko Tito ati twamaze nk'imyaka 3 dushaka yuko Perezida w'Inteko asinya kuri iryo tegeko noneho byanze dufata umwanzuro wo kumukuraho ngo dushyireho undi wari kurisinya ariko nabyo bibanza kugorana cyane ubwo agombaga kuvaho nyine ni Juvenal Nkusi Nkusi icyo gihe wari Perezida w'Inteko yakuwe kuri uwo mwanya mu kwezi kwa 2 mu 1996 asimbuzwa Dr Joseph Sebarenzi Rutaremara rero avuga yuko bakimara gutora Sebarenzi bahise bamutegeka kubanza gusinya rya tegeko ribaha uburenganzira bwo kugenzura guverinoma nubwo Perezida Bizimungu yari yanze kurisinya ati uwo munsi twamutegetse yuko abanza kurisinya tubitwara mu igazeti ya leta twatangiye kugenzura guverinoma haboneka abaminisitiri bagera kuri 7 barimo na ministre w'intebe bagombaga kweguzwa Inteko Ishinga Amategeko imaze gutakariza icyizere bamwe mu bagize guverinoma Perezida Bizimungu harabo yanze gukuraho abo ngabo barimo Patrick Mazimpaka wari ministre mu biro bye igitabo cya Dr Kimonyo kigaragaza yuko mu ntangiriro z'ukwezi kwa 3 muri 2 wari ministre w'intebe icyo gihe Pierre Celestin Rwigema yeguye biba ngombwa yuko hajya guverinoma nshyashya ibibazo rero byongeye kuvuka ministre w'intebe iyo yeguye biba bivuze yuko guverinoma yose yegujwe ubwo agashyirwaho indi guverinoma nshyashya Perezida Pasteur Bizimungu wakomokaga mu ishyaka rya FPR Inkotanyi ntabwo yashoboraga gushyiraho guverinoma atumvikanye n'ubuyobozi bw'ishyaka
barabiganiriye ntibumvikana. Kubera yuko ashakaga kugarura Patrick Mazimpaka ngo abe ministre w'intebe, nyamara abandi bakabyanga. Bavuga yuko adashobora kugarura umuntu inteko yagaragaje yuko afite ikibazo. Byasabye iminsi myinshi y'ibiganiro kugira ngo ashyirweho guverinoma nshya, kubera yuko buri ruhande rwari rwanze kuva ku izima. Ibyumweru bitatu byashize nta guverinoma irajyaho, Bizimungu agashinja ubuyobozi bwa FPR Inkotanyi kutamuha icyubahiro nka perezida w'igihugu no gushaka kumwitaza. FPR Inkotanyi nayo ikareka Bizimungu yuko ibi ntashaka gukora nta hantu biganisha igihugu. Igitabo cya Kimonyo kivuga yuko perezida Bizimungu yarashyigikiwe cyane na General Kayumba Nyamwasa wari umugaba w'ingabo. Byarangiye ku itariki 20 y'ukwezi kwa gatatu hashyizweho guverinoma nshyashya iyobowe na Bernard Makuza waturukaga mu ishyaka rya MDR ari naryo Pierre Celestin Rwigema wari weguye yaturukagamo. Mu muhango wo kurahiza guverinoma nshya, perezida Bizimungu yacyuriye abadepite n'abandi bayobozi, avuga yuko badakwiriye kuba bagenzura guverinoma kubera yuko bihabanye n'amategeko. Kuri uwo munsi Rutaremara aravuga yuko yababwiye nabi cyane, ataraza mu nteko araduharabika rwose, adutukira mu nteko ngo abantu bambaye ubusa bameze nabi bagendesha amaguru batariho badafatika mukura aba ministre. Hashize iminsi itatu avuye mu nteko ishinga amategeko kurahiza guverinoma, Bizimungu yandikiye perezida w'inteko ishinga amategeko amumenyesha yuko yeguye ku mpamvu ze bwite. Uwo munsi yahise anasezera mu ishyaka rya FPR Inkotanyi. Amakuru haravuga yuko uwo munsi yandika avuga yuko yeguye ku mirimo yose no mu ishyaka rya FPR Inkotanyi. Yari yaraye atakarijwe icyizere n'inteko ishinga amategeko. Abatangabuhamya bati icyambere nuko inteko ishinga amategeko yari yaraye imukuyeho. Umwe muri abo ni Rutaremara ati ndibuka yuko abatarabitoreye bari bane gusa, bemeza yuko agomba kuvaho nuko arandika yegura. Inteko ishinga amategeko yamushinje amakosa arimo kunyereza imisoro, gufatira ubutaka bw'abandi mu buryo bunyuranyije n'amategeko imasaka, no kwanga guhashya ruswa ngo bitazamugiraho ingaruka. Amaze kwegura, Paul Kagame wari vice president niwe wabaye amusimbuye by'agateganyo binemezwa na guverinoma n'inteko ishinga amategeko kwa 17 ukwezi kwa 4 mu 2000. Kagame icyo gihe yatowe ku majwi 81, abantu batanu ntibamutora. Itariki ya 24 Werurwe mu 2000 hateranye inama ya biro politike ya FPR Inkotanyi igitaraganya, hasuzumwa ingingo ziganjemo ibyatumye mu ishyaka hazamo umwuka mubi, by'umwihariko hagati ya perezida wari umaze kwegura n'ishyaka rya FPR Inkotanyi. Mu bindi byarebwaga ni ugutsindwa kw'inama y'ishyaka yari yarabereye ku Murindi, bakiyemeza guhashya ruswa n'igisa nayo cyose. Inama y'ishyaka yabwiye Bizimungu yuko impamvu asa n'uwigirwa yo mu ishyaka ari uko agaragara nk'udashaka gukorana n'abandi, ashaka gukora ibintu ku giti cye. Reka rero noneho twumve ijambo perezida Bizimungu yavugiye mu nteko arimo arahiza guverinoma ya Makuza, bikaza no kuba imbarutso yatumye nyuma y'iminsi itatu gusa FPR muhambiriza akava ku butegetsi akagenda akanasezera mu ishyaka. Nubwo bwose hari hasanzwe ibirego byinshi byamushinjaga yuko yitwara nabi ku butegetsi ku buryo n'ubundi byashobokaga yuko yari kwirukanwa igihe icyo ari cyo cyose ari ku ijambo, noneho ryatumye ibintu byose bihumira ku mirari. Iminsi itatu ntabwo yayimaze, abanyamuryango ba FPR Inkotanyi nawe yabarizwagamo bararakaye bidasanzwe. Umva iryo jambo. Uko guverinoma imaze kurahira ubu nshobora kuvuga. Cyane cyane ko hari abategarugori biyongeye muri guverinoma. Cyane ko abanyarwanda bari bagize ubwoba ko tugiye kuba nko muri 93 n'ibyakurikiyeho ku kintu kinani cyagarutse. Ngomba guhagarara aha rero ngo nerekane ko ntari kinani.
nyakubahwa Vice Perezida wa Repubulika, nyakubahwa Perezida w'Inteko Ishinga Amategeko, nyakubahwa Ministre w'Intebe, nyakubahwa Perezida w'Urukiko rw'Ikirenga, banyakubahwa muteraniye hano Banyarwanda. Ndashaka gushimira mbere na mbere guverinoma igiyeho nibyo yiyemeje. Mu byo mbona bikomeye harimo ikibazo cy'umutekano w'abantu n'ibintu, harimo ikibazo cy'ubukene, harimo ikibazo cy'urugomo, ariko cyane cyane kitavuzwe cyane yenda harimo ikibazo cyo kuzadufasha kuva mu nziwacyuho. Icyo ni ikibazo gikomeye kizatubwira cyangwa kizarangiza kitubwira niba tuzashyiraho regime parlementaire, parlement ifite ububasha bukomeye, niba tuzagaruka ku byahoze kera, perezida ufite ububasha bukomeye, ndetse hari n'ikindi kibazo numva abantu bakunze kuvuga, niba tuzagira n'umwami. Ni uburenganzira bw'abanyarwanda guhitamo. Guverinoma izabifashwamo na komisiyon, komisiyon y'itegeko shingiro n'amategeko, itegeko ryagiyeho, ariko aho ngaho ndacyafite ikibazo na parlement. Ni ikibazo cya mbere mfitanye n'inteko. Inteko yaravuze ngo iryo tegeko iyo komisiyo irigenga, itegeko shingiro rivuga ko iyo komisiyo iri ratashe kuri parlement. So ubwo muzahitamo, ndababwiye. Ikibazo cya kabiri nabasezeranije ko nshaka gukemura, nerekana ko ntabwo ndi kinani. Itegeko shingiro ryacu rishingiye ku masezerano ya Arusha. Kimwe mu by'amasezerano ya Arusha yakoze ni ugusaranganya ubutegetsi bwa Perezida wa Repubulika n'inama y'abaminisitiri ndetse n'ishyaka aturukamo. Ishyaka aturukamo rishobora no kumuvanaho, ntabwo byari kimwe n'igihe cy'ikinani. Inama y'abaminisitiri kandi ihuriweho n'amashyaka menshi n'abaminisitiri bakomoka mu mashyaka menshi. Buri minisitiri nawe Arusha yamwambuye ubutegetsi, ibyemezo yagombaga gufata ikaba inama y'abaminisitiri. Ikindi kinani cyavanyweho ni uko muri abo baminisitiri hari principe ko baturuka impande zose, ko baturuka mu bice by'abanyarwanda by'ubwoko bwose. Stability twashoboye kugira nyuma y'amage yo muri 1994 ni uko abanyarwanda bose b'impande zose bashoboraga kwibona mu butegetsi, byari byo bya mbere muri iki gihugu, kandi bibwira ko impande zose zifite uruhare effective muri ubwo butegetsi. Nicyo Arusha ivuga. Nta muntu umwe rero ushingiye ku mategeko wakwihindura ikinani. Kandi ndibuze kubabwira icyo bakunze kundega, ko nkunda amategeko. Minisitiri w'Intebe Rwigema Yegura yaranditse, sinzi niba mwarabonye, yaranyandikiye avuga ngo, ndavuga mu magambo yanjye, ndambiwe guhora curagera muri parlement, curagera muri parlement, ndarambiwe ndagiye. So inteko ni mwe mwateye crisis ya mbere, ni mwe mwavanyeho guverinoma. Guverinoma mwifuje ngiye maze kuyirahiza, nzaba ndareba ko mutongera kuyihungabanya. Naganiye na perezida wa asamble n'abandi bantu bambwira amagambo dushobora kugira icyizere. Nicyo gituma hano ndavuga amagambo make ariko ndayavuga. Icyatindije guverinoma ni iki? Ku buryo buziguye ni imikorere yanyu, ni imikorere y'inteko, ni igenzura. Mbere yo kurivuga ndashaka mvuge ngo igenzura rigomba kubaho, kuko inama y'abaminisitiri ntigomba kwihindura ikinani, igomba kugira abayicunga, nubwo hari n'izindi nzego ziyicunga. So igenzura rigomba kubaho, igenzura rigomba gufasha guverinoma gukora neza, apana kuyihirika kireka bibaye ngombwa. Igenzura rigomba gushingira ku mategeko, ntabwo ariko byagenze igihe cyose. Itegeko shingiro rishyiraho uburyo bubiri bwo kugenzura, ni ingingo ya 78 n'iya 79. Kamere ko ya 79 nta formalite igira, iravuga ngo inteko ishobora guhamagara minisita igihe icyo ari cyo cyose ikamukorera interpellation ikamusansura. Ingingo ya 79 ni yerekeye politiki. Niba nka ministre yavuze ngo uko abantu batangiye gushya ibugande za sekte tuzivaneho, abadepite bamwe bakavuga ngo uyu mugabo ari kototera uburenganzira bw'idini, mumuhamagare tumubaze niturangiza tumugusha hasi. Ni ingingo ya 79. Ingingo ya 78 ni ya control ya action gouvernementale, iranavuga ko kugira ngo mbere yo gukurikizwa hagomba itegeko ngenga, mbere yo gukurikizwa hagomba itegeko ngenga. Kandi iyo ngingo ya 79 ikontorora uko guverinoma ikora
ifite procedure uhamagara mu ministre bakamubaza mu magambo mu nyandiko muri commission muri enquête akagaruka mu ruhame kumukura ikizere niba bibaye ngombwa ifite procedure yarangiza ikavuga ngo mbere kuyikurikiza hazajyaho itegeko ngenga bidateganyijwe muri 79 itegeko ngenga yagiyeho byaye banje kugira ibibazo byagiyeho muri 97 ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 muri 97 rirangiza rivuga ngo iri tegeko ritangira gukurikizwa igihe ryandikiwe mu igazeti ya leta nimwe mwaryanditse iri tegeko ritangira gukurikizwa igihe rigiriye mu igazeti ya leta icyo ni kinyarwanda no mu gifaransa mushaka mubishyiremo nta buryo bubiri bwo kubyumva bivuga ngo uhere uwo munsi indidi iryo tegeko kuko ariho turibonye turarikurikiza binavuga ngo ibikorwa byariho mbere yaho ntabyo mukurikira ni principe ya retroactivité kuko harandi mategeko agenga retroactivité naho mwaba mwafashe mu ministre w'umujura wari umujura muri 96 itegeko ryanyu mutararishyiraho vous êtes paralysé icyo mwakora mbura ministre wa justice ngo parike nikurikirana n'uriya mugabo mugahora mumuhamagara kamubwira ngo bigeze he bigeze ariko ingingo ya 78 ntabwo mwayikoresha guverinoma yatwagira mungu yasimbuwe na guverinoma ya Rwigema 1 abo mwakontroleye bose bari mu guverinoma yatwagira mungu cyangwa ya Rwigema 1 yarangiye mu kwezi kwa gatatu 97 mutarashyiraho itegeko so muzambwire je nkurikiza ibyo mwavuze cyangwa nari kuzajya mbikurikiza muzahitemo ntabwo muri iryo tegeko mwanditse ngo ariko uko itegeko rije rikerewe ibyakozwe mbere y'ahangaha tuzashobora kubikurikirana retroactivity ifite amategeko ayigenga sasa mujya gukurikirana ibikorwa bya mbere ya mirongo yitari y'ukwezi kwa gatatu 97 mwe yo parliament muti nabiganiye na biro baranga so ntabwo ariko mutabimenye ibitegeko rya retroactivity mutarishaka muzahindure so mwabikurikiranye muti nimwe mugomba gusobanurira abanyarwanda ntabwo ari bizimungu bizimungu cyashinzwe ni ukuvuga ngo jureba amategeko niko kazi mwampaye niko kazi mwampaye ikimwe na bya bindi maze kubabwira commission légale constitutionnelle mwishi tegeko shingiro niba mushaka kubihindura muzahindura itegeko shingiro iyo commission ntizakora iri independent itareratesha kuri parliament mfite uburenganzira bwo kubihindura bizimungu se nkora amategeko nimwe ndayabakurikiranira nkababwira so control mwarayishe problem ntabwo ari niba control igomba kubaho cyangwa itagomba kubaho kera aho nakoraga bari baranyise le juge kubyerekeye iryo tegeko ryo mu 97 juge bizimungu sinzi niba azagira appeal izamuvuguruza mwararyishe ingingo ya kabiri iryo tegeko ryavuga ngo minister mu mukontrolora mu byashinzwe ingingo ya 11 ingingo ya 20 ingingo ya 46 mu byashinzwe kandi ndabibutsa ko ari kontrole ya action gouvernementale hari naho bavuga ngo mu mirimo no mu nzego ashinzwe mu byashinzwe muri ministere mwamuhamagara mu magambo mwabona mudashimishije mukamubwira ngo andika mwakwandika byo kwandika byaba bidashimishije mukamukubita mu komisiyo byo mu komisiyo mwaba mutari satisfied mugakubita enquête enquête yaba itari satisfied mukamugarura mu ruhame akaza kwisobanura mu ruhame mwaba mutari satisfied mukabikubita indunduro byose mu byashinzwe ntabwo ari byo yari ashinzwe kuki mutabivuze se niba ntazi ikinyarwanda muzakinyigishe noneho ariko si njye njyenyine n'abanyarwanda nta interpretation y'ikindi kiriho so kuki mwagiye gukontrola mu byo bari bashinzwe rero ni guverinoma ya Rwigema na guverinoma ya Twagiramungu abo ngabo mwagiye gukontrola barimo murangize muzana n'amakimbirane igice cya mbere mwakontroleye cyari mu ministeri ya finance cyarimo ministeri ya travaux publics cyarimo ministeri ya justice uzaba umwana na JDNS muhamagara aba ministre bamwe abandi murabareka muhamagara abakeri na actual mu by'ukuri hubu ababishinzwe ntimwabahamagara muzana amacakubiri muri kabinete azana amacakubiri mu baturage byashinzwe mwe ibyo mwakontroleye nibyo bari bashinzwe niba mushaka mvuga amagambo mwahamagaye rugenera mwamagaye nta kirutira ntimwamagara kabiruka mwamagara mucyo bari muri dosiye imwe ntimwamagara biruta
mubyo bashinzwe niba mushaka no kuvuga ngo ministre akontrolwa mubyo yarashinzwe no mubyo ashinzwe reka na imene interpretation yanyu so aba ministre bandi mwabari kiki mwamagara amazimpaka ntimwahamagara shehe kandi rehabilitation imaze kwava byaragiye kwa shehe mwabujwe n'icyo kwamagara shehe sasa none birazamutse tukomeza gukoma yombi guverinoma ivuyeho reka rero noneho reka tugendere ku mategeko mazima ibyo twasabye mwere kuzongera yes jabunganira nawe naravuze ngo parliament nidahindura ikabinyoherereza ntabyo nzemera ntabwo ari je buteye crise ya institution nimwe muri gutera crise ya institution idashingiye ku mategeko nta obligation mfite yo kubyemera nta nundi ufite obligation yo kubyemera so my point kwani ngo noneho ko tumaze kugira iyo experience parliament yikosore yere kuzongera mu ba ministre abari bo bose kwica amategeko yishyiriyeho sindajya mu buryo mwakoze control mutabifite expertise kungingo ya 79 ni bya politique mwabivangavanga kungingo ya 78 ntabwo muri cour de compte mwihaye kuba cour de compte ntabwo muri auditeur general mwagiye gukora audit so amakosa yakoze nta expertise mufite muri compte mutiro ya expert mu makonte siniyo nyaso muzampamagara nzabereka kuva kuri rimwe kugera kuri kangahe amakosa mwagiye mukora muri expertise mutayifite uburenganzira so raporo zanyu zirimo amakosa no ku substance uretse no kwica amategeko so bari aba ministre bagiye ku buryo budafudutse hereye no kuzongera kuvuga ngo hari umujuru urimo n'abanyarwanda babyumvira abana bakoze muri rehabilitation abana bakoze hehe nabo ba ministre ntabwo ari abajuru ntabyo mwerekanye so nimwewe muri kuzana akaduruvayo hano mu gihugu now hari ibindi birego bibiri bihari ikirego cya mbere cyazanywe namwe abapolitisiye muzamukambwira ngo ariko perezida araturambiye yererwa bundaraye ku butegeko icyavuze cyose arakubwira ngo itegeko hari itegeko hari akatubuza uburyo akatubuza gukora politiki mbere yo gusubiza icyo kibazo reka mbere iki kwanza namabwiye amategeko singiye uyakora ategeko nari nsinya mwakoze so kuyakurikiza yabiterwa namwe namba 2 reka dufate Francisco na mwenye mu mahamashi menshi abakinnyi b'umupira w'amaguru umupira w'amaguru ntabwo ari amaguru abiri gusa cyangwa uruhu rugize umupira cyangwa ikibuga amategeko adahari nta mupira wari ayo mategeko yerekana igoro riri so niba udateye mu igoro ntabwo urajya kumbwira ngo wowe watsinze kandi udateye mu igoro ni itegeko niba ugomba gukurikiza amategeko ntabwo urakijyaniriye hanze ugomba kugite ntabwo uragitera mu public niba ugomba gukurikiza amategeko ugomba kwemera refere ibyo akoze ibyo byose niba bidahari nta mukino w'umupira uhari atoro muti turashaka gukora politiki reka mbabwire amacakubiri y'u Rwanda yabayeho kuko abantu bakoraga politiki zidakurikiza amategeko zitubahiriza amategeko impunzi z'u Rwanda zaguye hanze zihera hanze kuko abantu bakoraga politiki zidashingiye zitubahiriza amategeko ikinani cyarwanijwe kuko cyakoraga politiki itubahiriza amategeko so ngiye sinshaka gukorana namwe niba mushaka gukora politiki idashingiye ku mategeko amategeko yerekana aho politiki ihera naho irangirira iyo bitari ibyo ngibyo turagaruka mu kinani so ntabwo naba nemera amategeko ngo mbe n'ikinani ntibishoboka so, muzahitemo kimwe hari ikindi kirego cya kabiri Bizimungu perezida afite amahoteli afite amazu yose muri Kigali afite amamodoka afite imirima asambure yabuze kwimuhamagara hano nta hoteli ngira amazu mfite n'abiri imwe nari nyifite mbere y'intambara barayinyambura mu ntambara kuko banki nari ntararangiza kuyishyura ngarutse nsaba banki ngo imfashe njya muri cyamunara kugura inzu yanjye iyo ni iya mbere iya kabiri nayiguze na Caisse Française de Coopération nagujije BCR ndabona nta makosa arimo niba ari ikosa ndisaba imbabazi mwere kuzirwa mwifuza ngo munzane hano icya kabiri imodoka reka mbabwire ndi mariye sur régime de la communauté umugore wanjye bamuhaye kamyo arangije asaba n'amafaranga muri bakara gurindi nizo kamyo zombi ziriho zizwi ntabwo ntekereza ko ari kwica amategeko niba ari kwica amategeko icyaha ndakemeye mwe kuzirwa mumpamagara hano banki nta banki ngira mfite inshuti zanjye zikora muri banki nta nimwe ngira nta banki ngira inka urwuri yes mfite inka 68 18
nizo minister yambwiye ngo ngure ejo bundi izo nka ziri hasi yizo data yarafite ajya gupfa yandushaga inka so niba kuzigera ari cyaha ndazifite mwere kuzirwa mu mpamagara hano muzakondana kokanye mfite n'izindi z'amata sangiye n'abandi twororera z'inyama zigera ku 10-15 n'ororera mu rundi rwuri hamwe n'abandi bantu ndabana nta cyaha kirimo niba ari cyaha nabwo muzampamagare nzitabamba bwire kiri important noneho re kigiye no kuduhuza n'amategeko mbere yuko yavuga turi Arusha twaravuze ingira mu ningingo ya gatatu n'iya kane yo gucyura impunzi one ko propriété individuelle individual property kwitavogerwa ko kubera iyo mpamvu impunzi zifite uburenganzira ku property yazo ngira ngo ningingo ya kane impunzi zizatahuka zifite uburenganzira ku property yazo niba twaravuze ngo zifite uburenganzira ku property yazo nuko hari amategeko agenga kandi arinda property twongeraho ngo Arusha recommends Arusha recommend Arusha irasaba ko impunzi za kera kugira ngo bitazatera amahane zakwigomwa ntizirwe zijya muri ibyo ngibyo zikazatuzwa ahandi droit de propriété uburenganzira kuri propriété ntabwo twabuvanyeho ngindi umunyamategeko ntabyo twavanyeho tu nanone haravugwa ngo abashinzwe gutuza impunzi bazashaka ubutaka butari occupé batuze abazaba bahungutse so principle ayo mahame kuri jewe arumvikana ari mu itegeko shingiro ko umuntu ku giti cye uburenganzira bwe ku mutungo ashobora kubuzibukira kuko afite political consideration ariko twarahamije ngo ni uburenganzira bwe butavogerwa guverinoma yaje no gukora ikindi kintu kigeragezo isaba abanyarwanda ngo hamwe barebe niba bakwirengagiza uburenganzira bwabo bakagabana na bagenzi babo nuko basaba ntabwo ari itegeko kuko ritavanaho za principe tugenderaho cyaza mu kugura famu yanjye ababohoje baba bishe amategeko cyangwa bagabanye ku ngufu nanze kuba compensating so nta duruwa nimwe nishi nta tegeko niya nimwe nishi nimwe mwayishi mwe muteranya abaturage mutubahiriza ingingo z'aba uburenganzira bwa bamwe n'ubw'abandi so ibyo bigambo byabateye impungenge kuri president wanyu nuko bimeze ya bidahagije muzamuhamagare azaza babwire ntabwo ari kinani kuko yemera amategeko tegeko rya mbere protocol ya mbere twabanje kumvikanaho na guverinoma ya Habyarimana ni protocol ya rule of law état de droit ntabwo nakumva parlement yavuye ku masezerano ya Arusha yagenda inyukanyuka amategeko ku buryo yajya kubipfa na president mwirukanye ba ministre mwavanyeho cabinet mwavanyeho na president wa asamble mwe mwamwirukanye na president wa republika mwarimo hatswe kumwirukana so hari ikibazo mu mikorere y'inteko ntabwo ari mwe abanyarwanda babatagatifu hari ikibazo mu mikorere y'inteko niba abanyarwanda ari twe twumva nabi muzabanze mudusobanurire noneho tubone gukurikira ibyo mushaka ariko ijya amategeko muzaba mutarayahindura kandi mudushinga ngo tujye twubahiriza amategeko yanyu mugakora ibinyuranyije n'amategeko mbasabye uburenganzira zabyanga nkaba mbasabye n'ikindi rero noneho kuko guverinoma amaze kuyishyiraho mayiyo mwanenze mukaba mwayihaye amashyi menshi hano turabasabye noneho kuko abanyarwanda aho bari hose bafite impungenge bafite imitima ihagaze ntabwo bakurikira neza ibiri gukorerwa i Kigali mubafashe aho kugira ngo mubirukane bazashobore kurangiza inshingano zabo murakoze.